aho hose ndabifuriza amahoro. Abana bakaramuhetura urabasubabwiye ura masharinga masharinga ukomere nk'abagabo kabyara ayika mukakanye na madariko mzee ekabibari inyamitabo waruziyo mwagacucu inyamitabo waruzi nyamwangacucu nabari abataganya baba databukwe ntawe gipfa kuvugira ku rubuga nkanga kwakanyabusigise urabazi nabambaza urabazi akanyabuzigira abazi namurego waduhaye imbanza mihigo bura abantu benshi bafaga muri za masisi baje gukomezwa benshi bajyaga barara kwa muzehe kanyabuzigira baje gukomezwa bajya gukubitwa gashi ariko ubukristo kera gusa naho gwagurwaga aguze kuraranzira ugiye kujya gukomezwa ni ikivuye ndetse nabibwe nishanga no kurushamvu ni gahanga ho mabanda n'inganga hamwe na cyasamba hakomeza n'ahandi udusozi dutanu utazigera wibagirwa ndetse wumva wabwira abana ati mwana wanjye ndashaje ariko ntuzibagirwa hanaha naraharagiriye nahanywereye amata ndetse yemwe niho nakuye n'inka nakoye nyoko gahunda zacu nta zindi no kugira ngo tubashe kugarura ya mateka abasaza bicarana n'abakiri bato babigishe uko byababwira uko byari bimeze kuko usanga abakiri bato ngo batazi aho bakomoka batazi gakondo. Ndagira ngo nsabe cameraman yongere yereke umusaza birinda kamera maze mubwire amgiye kumbwira ngewe njya nkunda kuvuga ngo ihaheza nkumbura ni ikivuye ndetse nabibwe nishanga no kurushamvu ni gahanga ho mabanda n'inganga hamwe na cyasamba hakomeza n'ahandi hanyuma ni bukarambi kwa karamuto muhaze zo kwa kaza hageze hagira za mushaki ndagira ngo mubwire byibuze udusozi dutanu utazigera wibagirwa ndetse wumva wabwira abana ati mwana wanjye ndashaje ariko ntuzibagirwa hanaha naraharagiriye nahanywereye amata ndetse yemwe niho nakuye n'inka nakoye nyoko ngaho uramenye uko nakazi bajya bavuga ngo ni ihumure mu bisunzu nangungu na ruzirataka na nyambizi ntayisize ni wacu naho iruvunda ni ruvunda aho amata meza ruvunda amata meza sakandi urukumva nshuti yanjye se ko nakubwira henshi kumushaki nasese wari ibindiro byanjye byari biri kuva kandi mu kabyara wari birinda kumushaki nari umugabo ntiyabwa intebe umugabo oya n'ubura umugabo sekundi gusabira biwacu bya ubuzima no kugira ngo mbabwire imibereho bakundane kuko twasubiranyeho kuko twabanye kuko twakundanye kuko byari biri uragira ngo sindi kubifuriza amahoro mwana wanjye utwo dusozi n'udusozi twinshi cyane urebye numbi uko yari itatse uyikumbura ubwiza se izina ryo muntu ubwiza ngira ngo hari bizatuma ngarukanga hatuganire kuyishwa ry'inka ryo zo mu bwiza zashize iyo tuzabivuga ikindi gihe kirorerwa se mwana wanjye warayerebera mirando none surebye data wirahera ngo cyuma yampaye turi rushingo mparamvura inka yarukeba niho habi oya ntagari habi irushinga hagari habi ayo ukareba rugunjaga mwana wanjye ariko urushinga uhibuka nde cyane hariya karahamuheto yaratuye rushinga ku karambi ni rushengo yarahatuye hari ikirorerwaho ntwaruzi inzu iri munsi y'umuhanda agendaga gutyo ukayibona munsi hari ikoni inshuti yanjye urahazi mwana wanjye urahazi aho hose ndabifuriza amahoro abana bakaramuhetura urabasubabwiye ura masharinga masharinga ukomere nk'abagabo kabyara ayika mukakanye na madariko mzee reka nkwibare inyamitabo waruziyo mwagacucu
Nyamutaruzi Nyamwangacuruje n'abariya bataganya baba data bukwe ntawe gipfa kuvugira ku rubuga nkanga kwa Kanyabuzigize urabazi n'abambaza urabazi Kanyabuzigira abazi na Murego waduhaye imbanzamihigo uri abantu benshi bavaga muri za masisi baje gukomezwa benshi bajyaga barara kwa muzehe Kanyabuzigira baje gukomezwa bajya gukubitwa gashi ariko ubukristo kera gusa naho gwagurwaga ariko zikuraranzira ugiye kujya gukomezwa mbese gukomezwa urubusha warakomezwa ukamenya kuzobatizwa ariko utari wakomezwa karahabwe to warabatizwaga ugahabwa noneho ukazagukomezwa utarakomezwa bagutara umukirisi reka nze kubaza umusaza witwa w'Imahanga umuzi waruturanye ntakora ndamuzi cyane nari igisenyera afite inka nziza wagira iki mutubwira ze ni umugabo uri yaraturanye na data wacungira abatware bari bahanye umupaka handi witwa Ishango na Rwagatore urya yari umugabo w'abandi bagabo yari umugabo wimira abaza gusahura yari umugabo ndakakuroga n'utwa Zaburoni nawe ntawo Zaburoni yagize inka z'abandi nawe yaradufashije ndabakumbuye ayiga w'Imana ngakunda kureba ukuntu warushabutse n'urunani rwawe bayemo ndagira ngo ubaze ikintu kimwe uraho umuzehe w'Imana Antoine bavuga ngo w'Imana Antoine w'Imahanga niba ari kutwumva nawe turamusuhuje nawe n'abana be ndetse niba ntabwo tuzaho ari ubungubu ariko niba hari nawe turamusuhuje ndagira ngo nkubaze muzehe Barinda w'Imema Nyirimirera inka ze zitwaga Imirera si data bukwe se washarira ndaheberwa data bukwe kandi uramuha ubuhe butumwa nk'umuntu uri ahangaha ibi ngibi biri kuri social media bizamuye Barinda w'Imema Nyirimirera Barinda Nyirimirera inka ze zitwaga Imirera na sokuru Kanyamiringa barabanye uri ureba basharire simbaza kujya handi kuko aho ngaho ni kwa sobukwe uvuga uziga nabangarambe nuko abadata bukwe ni munzu mwa data bukwe abo nibo sinagombaga kugira icyomba mbafite ntahije sharire wavugaga ngo kwa Barinda w'Imema Nyirimirera icyo muvugagaho cyo namuvugaga no gutwari Barinda uko mureba hariya yari afite ibintu yarakize biranagaragara abahungu bese ntubireba ariko noneho bari bafite n'umutima mwiza cyane buriya mu Imana iraguha ntimuguriye mwaguze iraguhenda uko yarakize niko n'abana be bari bakize ku mutima kandi atari ibyabo bose iyo ugifite so rero ubukirijera ntuburi nyirabyo n'uyu munsi biragaragara ko uriya muhungu ariko yari afite abana bafite umwuka mwiza yari afite abana bafite umwuka mwiza yari afite se uba neza wotura ikibazo akakigukorera Barinda yafashije abantu benshi hari benshi twari turi muri Kongo ariko nje sinabivuga ko n'abantu babyumvise bari bubyumve ntabwo twari dufite umurimo uhagije ari uko nabonaga abadata bafasha abandi mu byerekeye by'isuka byo guhinga Barinda nawe yari afite umwanya wo kugira ngo umwana uwo ari we wese yo kurwara bwaki kandi ajye ku ishuri cyane Barinda ibyo bintu yari abifite ndetse n'abana be bakomeza umutima we k'imuntu n'abantu bariho buno bize bari hirya no hino ku mahanga batari mu Rwanda gusa babe no muri Kongo gusa Barinda umuryango wa Barinda washyizemo uruhare kugira ngo abantu bajye ku ishuri urakoze cyane hari ndi kugenda ngira ngo abakiri batoya bari ubu ngubu bakomoka muri Kongo bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bari mu buhungiro cyangwa bari n'ahandi cyangwa bari muri Kongo bamenye ko hari abasaza kera bari bafite umutima mwiza hari umusaza nigeze kumva amateka y'uwitwa Kamufozi ngo yarakurebaga akareba nk'umusore wenda nkanjye akavuga ati Shambo bite kudashaka umugore ati nabuze inkwano akavuga ati genda ufate inyana ebyiri hariya ugenda ujye kuzikwa Kamufozi w'Umushaki
Kamufozi uramuvugaho iki uramuzi ndabizi ko ndamuzi ariko se numuzuguro wa Kanyamiringa ni z'abantu benshi kandi ndakuze kuko nanjye najyanaga na badata naho nari imbere y'umugabo ndabazi Kamufozi yagize ubutwari bukomeye umuntu washakaga kugura ngo wige yarazi kizaba wagira ngo yarazi kizaba kuko kandi nawe atabizi kizaba ahubwo ni Imana yari yaramuvugiyemo Imana yaravugiye muri Kamufozi ntabwiko yagiraga Kamufozi yagiraga imbabazi Kamufozi ntiyategereza ngo uriya mwana ngo nimwigisha ngo azaruta uwawe nimukwera azabyara undi muryango Kamufozi yabyariye Kamufozi yaraguhaga kugira ngo nawe uzunguke mu muryango uzagira umuryango wawe ukomeye Kamufozi yashaka kungura umuryango Kamufozi ni umugabo mu bandi bagabo Kamufozi yari umunyembabazi Kamufozi kandi ari umunyakuri icyatawaga kubwiriye aho ngaho Kamufozi ryabaga ntaryo ariko Kamufozi yari umuntu ngiye kumugereranya n'umuntu nabonye dukunze cyane mu mpamvu zari zifite inyungu ze ku giti cye ndamugereranya nka Mubutu utaratoranya ubwoko nibyo Mubutu ntabwo yigeze atoranya amoko ngo kandi twari amoko menshi Mubutu ntabwo yigeze atoranya amoko niyo mpamvu twese abantu bangana natwe niyo mpamvu nigisha n'umwana wanjye akamubwira nti twabaye muri Kongo kubera Mubutu Kamufozi mugereranyije n'uriya muntu utaratoranyaga Kamufozi ari umwana w'umuhunda ari umwana ntabwo Kamufozi yagufaka kubona ko ufite igitekerezo cyo gushaka kwiga Kamufozi akagufasha urakoze cyane ndibwira ko n'abasaza benshi twavuga undi umusaza muri uvuga undi witwa Mpakaniye nawe Pascal umuguyane nawe kwaruko yaratuye Mukore ariko nabona niho abana be batuye nuko yashaje nawe abana be ndabashukije bose nawe yari intwari nawe n'umuntu wakundaga amoko umuntu waturaga ikibazo udafite ubona ko waheza aho ngaho utazoshingirwa utazi ururo n'ishaka none se nk'umuntu bajya kubaza ngo ndangire inka y'ingwate aturavutse ngo abazinka ntagazi icyo ari cyo hari umugabo w'iwacu reka mukubwira iwacu ni ihumure ibibatamo tugaturana tubangikanye na Nyambizi Mwumba umugezi witwa Mwumba duciye hagati umuntu avuye aragenda avuye Nyambizi aza iwacu ihumure asanga umugabo witwa Ndeze Umugesera mwene ntabanganya ari kwiyanikira itabi ureba ko abantu bajya biyenza ku bana umugabo yipfukamiye ku itabi rye ni mu gitondo kare n'ikibobereye kugira ngo abone ukuntu aryanika wa mugabo nabazinduwe n'amafaranga ye nawe yarayabonye nabazinduwe no kujya gushaka ingwate ngo ayibone n'abatungi aho amugezeho ati waramutse wa mugabo we ngati yego waramukanya amahoro ngati yego ariko uko ari kumubwira ngo waramukanya amahoro niko undi ari kwiyanikira itabi mbese ngo ubibonye wasanga yaramubwira ngo iby'amahoro ntabwo yarabyitaye yaritaye ku itabi kuko hari umutekano waramutse twaramukanya amahoro undi ati ari mu itabi rye ari kuzinga arimubwira ati ariko wa mugabo we waburetse kwanika itabi ukankakubaza arahagarara ndeza ati ntiwandangira inka ko ngeze mu bakungu hose ko ndiwe inka ziri mu Gikuyu tuwandangira umuntu ufite ingwate babone Ndeze n'uwi wacu ntabwo Ndeze mwami wa mugabo arahambwira maze akubita urushyi ngo ngo wanyu ni hehe undi ati wacu ni Nyambizi ati subirare wavutse ati rukubaza Ndeze ati yewe ati
ati subireho kanyagwa wavutse ati ukubaza ndeze uri kwanika itabi ati subireho wavutse. ariko mzee ndumva uzi abasaza benshi bagiye bagira akamaro cyane cyane muri community zacu kugira ngo abasore babashe gutera imbere. Hari umusaza nshaka kubwira maze iminsi ndi gutekerezaho ntabwo akiriho, Imana imuhe iruko ridashira, ndetse ntabwo burya nkora nifuza no kubonana n'uwabamukomokaho. Nigeze guhura na mushiki we ahantu, umusaza witwa Semadwinga. Semadwinga ndagira ngo ugire icyo umubwiraho. Semadwinga ni umusaza, njye niyo muvuze numva urumeza ruje, umusaza wakundaga umuryango. Semadwinga yabanye mushiki wawe yaratuye Igicanga, nawe niba ari kutwumva nawe turamusubiza. Semadwinga yabanye n'uwitwa Clement Ngirabatware na Marco n'abashinga, yari ingirakamaro, yari umuntu uhamagara abantu bakajya inama kandi yabahamagara igashyika. Igihe cya Mubutu hari ibintu byazaga biturutse mu Rwanda bimeze nk'amashahi, bizana umwuka mubi n'imihoro. Ubona mbese umwaka bigiye kujyana n'umwaka urangiye, bikaza kuduhungabanya. Ariko basemanwe uruhande runini baratabazaga Kinshasa muri icyo gihe cy'imyaka za 80. baratabazaga, babonaga umutekano, bahoraga barekereye umutekano mukuru uvuye mu Rwanda rubuze kuduhungabanya, bagatabaza Kinshasa umutekano ukaboneka. Ni umugabo rero mu bandi bagabo ndetse n'umukomokaho ndamuramukije. Nanjye nkomoka kwa Kanyamiringa kwa bantu barabakiga Marco, niho yamenya cyane abangira batware. Ndamushuhukije uwo ari we wese umukomokaho ndetse n'inshuti ze ndamushuhukije, n'ingirakamaro. Yagize akamaro kuva kera, ngira ngo hari ndamuzi rwose, ntabwo iryo zina usibye kuvuga ngo niryo zina no mwisura ndamuzi Semadwinga. Murakoze cyane rero, kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu ndagira ngo tugere icyo wabwira ku bantu bari mu nkambi uyu munsi, cyane cyane ya nkambi wabayemo, inkambi akubita arabimena. Ndagira ngo iyo nzabikata nta kibazo. Mzee ndagira ngo ubwire, ese ujye uvugana n'abantu bari mu nkambi ya tuvugana cyane, baha ubutumwa baganiriza. Reka mbaganirize unabasuhuze. Nabonye hari umuyobozi usigaye uriho ubu ngubu, umuyobozi mwiza cyane witwa Runezerwa, ndamuzi cyane. Umusore mwiza uturuka muri Sud, ututsi uturuka Imurenge, ni uyoboye iyo nkambi. Ndagira ngo umusuruze kandi ngo mwarakoranye cyane. Yabanje kuba umukuru w'urubyiruko, nawe twarabanye ibihe byunamo cyane, yabidufashagamo. Umwana aza gukura aba n'umwarimu, aba n'umwana wegera abasaza nkanjye. Perezida w'inkambi ya Nyabiheke muri iki gihe Runezerwa, twarabanye. Aranzi nitwa Birinda Jacques, aransobanukiwe. Umwana udashobora kuvuga ngo Abanyamasisi, Noro Kivu, oya, ni umwana twashyigikiye tumureba. Ndamushubukije kandi uzakomeza imigambi ya kigabo kandi uzayisoze neza. Manda zawe nunayirangiza manda, muzongere mutoranye usa nawe nk'uko twagutoranyije. Ikindi navugaho ni uko Ngarama yakomeje kwitwara neza. By'amazimwe yarabyanze, yego nta umuryango mugari ntubura amazimwe, ariko nkaba mbibwira Karangwa niwe nasimbuye mu perezida icyo gihe, ariko yaje kurwara kubw'Imana ari koroherwa. Ndamushubukije, Imana imukomeze. Nkaba nshubukije n'ushinzwe umutekano mu nkambi yacu witwa Kayihura, nawe bakomeje kumusigasira mu nkambi, atwaye igihe kirekire. Ndamushubukije cyane.
na mubyara wanjye witwa Desire Mpabwa nawe n'umujyanama w'aho hantu ndabifuriza amahoro cyane. Perezida ariwe wasimbuwe na Runezerwa witwa Jean Claude Mutabazi Felix ndamuramukije azakomeza b'umujyanama inkambi yacu ntigasebe kandi ntizaseba nibahumure nabo bazaza kandi turi inyuma yabo. Tuzakomeza kubaha imigambi mizima, tuzabasabira nabo bazaza, n'utazaza tuzakomeza dufatanye nawe aho ngaho, mu byago tuzamufasha, mu makuba tuzaba turi kumwe, ntacyo bazaba ntibakihebe, nta n'uwiheba ari kumwe n'Uwiteka. Amen. Murakoze cyane rero muzehe, mubasuhuje bose akugira ngo nka perezida inkambi yose aho yabiri kubara kuzi ubabare bafite, uzi umutekano bafite, nubwo dushimira cyane igihugu cy'u Rwanda uburyo kibyitwaramo kigitanga umutekano mu nkambi bakabitaho, ariko turashimira cyane n'inkambi uburyo bagenda babyitwaramo, cyane cyane inkambi wayoboye, ngira ngo aho ubutumwa noneho abantu bose bari mu nkambi aho bari, yaba abari abazumva ikiganiro baturutse mu nkambi ya Nyabiheke, Byumba, mu Bugande, muri Kongo, nabo burya bajya bagera bakajya mu nkambi kandi bari mu gihugu cyabo, abari muri Kenya, muri Ethiopia, aho umuntu wese uturuka muri Kongo uvuga uri muri Kinyarwanda ndetse ugire n'ikintu basaba ubabahe n'ubutumwa bwo kugira ngo bakomeze kumva bafite umutekano no kugira ngo bishime muri. Urakoze cyane. Banze navuze Nyabiheke ntabwo ari kuvuga ngo nukuba ariho naturutse gusa. Inkambi yatubanjirije yabaye intwari ariyo yabyaye izindi, ndetse n'umuntu akaba atayibagirwa ni Kibuye. Abanyakibuye ndabasuhuza kandi bakomere, kandi bakomeze ubutwari, bahumure bazatane. Hari inzira ebyiri Imana yabageneye: gutaha ese kuja iyo abandi bari kujya. Ibyo byombi ntibazabibura. Mbasabiye kugira ngo bakomeze basenge bashikame, kuko Uwiteka ari kumwe nabo. N'ibitekerezo byabo bo kubigumana mu mitima yabo ngo babisenye, ahubwo nibakomeze bibuke ko byanga byakunda bazageraho bagataha bakajya iwabo, bagataha tukajya iwacu. N'utazataha azaza muri Afurika nako muri Amerika, ayisajye mu yandi makontina, mbese mu yandi ibindi bihugu. Ariko cyane cyane mbasabye gukomeza kugira umugambi wo kubana no gukundana, bagakunda n'igihugu barimo cyane, kibashingiye umutekano, yego, kibarindira umutekano bakakishimira, kuko kibagejeje mu myaka ingana itya. Twageze aha turi abasore no tumaze gusaza, kidushingiye umutekano. Nuzasigara aho ngaho azacyubake. Yes, urakoze cyane. Ndakibasabira. Urakoze cyane. Inkambi ya Kigeme twarasabye yari yahuye n'iriya ndwara, nk'uko natwe twese umuntu agenda ahura nabyo. Twabishimiye Imana ko ubu bari kuva mu kato k'iyo ndwara, kandi nabo nibo baje bakurikiranye na Nyabiheke, nibahumure. Natwe tugeze aha ngaha atari two twabyihaye, ibyo Imana yaduhaye nabo izabibaha. Bo kwiheba, natwe ubwacu twarihebye, ariko dusanga twaragize amakosa yo kwiheba kuko Imana yadushubije. Nibahumure rero, nabo icyo Imana yabateguriye kirahari. Ndabasabye ntimukihebe, mukomeze imigambi yo gusenga, mushimira n'igihugu cyabakiriye, kuko Imana icyo yabageneye muzakibona. Imana yakugambiriyeho ntigihera cyane rwose. Indi nkambi mvuga ni inkambi ya Byumba. Byumba. Byumba
yagezemo n'intwari nyinshi, zimwe zagiye hirya no hino, ariko nashimiye abanyabyumba ko bakundana cyane. N'ahandi barakundana, ariko abo nabonye mu rugero kuko aribo nabonye gusa, n'ahandi hari ukuntu ubona mu nzu mwa runaka ukumva ushimye wa mwana kuko wamubonye. Byombi birakundana, nabo nasanze ahangaha barakundana. Kandi aba bahangaha nasanze banyeretse ko n'ubundi bakunda nabo basize. Nanjye ndabakunda nkabo cyane rwose. Hari inkambi ya Mugombwa, nibahumure. Hari umwana w'umuhumuro witwa Gakoti wa Ndabarinze mbanza gukeba, ndanamushuhukije. Akomere, twaraje nabazaza. Kandi aramutse ataje Imana yamugeneye ikindi. Gakoti tukihebe, ntabwo wari uzi ko nanjye ubwanjye inge na Kadari tuzaba turaha muri Amerika. Mwese rero Imana ibafitiye gahunda nziza kandi nzima. Murakoze cyane. Ngira ngo ubutumwa bwose bugende bugere no kuba ari mu nkambi ya Nyakivara, Cyankware ndetse n'ahandi hose hari inkambi z'abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, ndetse ubutumwa bugere no ku bandi bose bari muri hano muri Amerika. Nanjye nsuje abantu bose bari muri hano muri Amerika, Australia ndetse mu Burayi bwose, Canada, ndetse nsuje abantu bose bazakurikirana iki kiganiro. Mwese ndabishimiye kandi tugeze ku musozo wacyo. Nshimira cyane umusaza Birinda tuganirije akatubwira ku mateka uburyo byari bimeze iwacu, kandi avuga ati yemwe ngewe mfite icyizere yuko umunsi umwe tuzasubira iwacu, tukagenda tukongera tugahinga, tukorora, tugahinga turi bweze, hanyuma tukorora turi bukama inka, tutazi yuko mu gitondo buri buke zariwe. Rero nkaba nshimiye umusaza Birinda utuye muri Missouri kuba yongeye kudukangura, ndetse akangura n'urubyiruko kureka ibiyobyabwenge, ahubwo bakita cyane ku ishuri kugira ngo ejo hazaza habo hazabe hameze neza. Ndabashimiye rero ikiganiro cya The Brainstorming. Nshimira mwese mutuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, cyane cyane abari hano muri Missouri mwese abazakurikirana ikiganiro. Reka nsabe buri wese uzabona ikiganiro subscribe kugira ngo n'ikindi gihe nitwongera kuganira n'umusaza Birinda, ndetse mushyiraho na comment kuri ibi biganiro. Hari abagiye bakomentinga bavuga ati ibi biganiro ni byiza, ibiganiro ngira ku twibutsi wacu. Hari abatari bazi bashyiramo confusion, duturuka he, dukomoka he, bimeze bite. Nibira ko ibiganiro bizajya bigenda bivana urujijo mu bantu, cyane cyane abasore, abana bakiri batoya batazi inkomoko yabo. Burya ngo uticaranye na se ntamenya icyo sekuru yasize avuze. Murakoze rero, ndabashimiye. Naho ubutaha wa mugani w'Abarundi ngo nakagaruka. Urakoze cyane muze. Nzakikunda ikiganiro muzakibona ahangaha, nzakubwira umunsi kizaba cyamaze kuhagera. Shambo